Hari mu masaha ashyira saa sita y'igitondo cyo kuri uyu wa gatatu nibwo hafi yahazwi nka Tamutamu ni mu karere ka Rubavu mu burengerazuba bw'u Rwanda habereye impanuka aho umusore uzwi ku izina rya Desire mu kigero cy'imyaka iri hagati ya 20 na 25 wari ufite igare ahetse amajerekani yagiye kuvomera abantu amazi yaje kugongwa n'ikimodoka cy'ikamyo gitwara imicanga cyamugonze kimuca iruhande kigonga igare rye n'amajerekani kibonye adapfuye gisubira inyuma noneho kiramuribata cyita kimuhwanya. Abaturage batandukanye bari bahari ubwo twahageraga dusanga bikiba badutangarije uko bigenze. Twazindukaga tuvuye kuvoma twasanze imodoka y'abashinwa iri hano isa n'ihagaze ku ruhande, ubundi ubwo tugiye gutambuka iraza yambukanya umuhanda uriya munyonzi yarari imbere ari kugenda ku igare atwaye amazi. Ubwo imodoka imusanga hariya mumubona aryamye niho yamugongeye yitaba Imana. Ni inkuru ibabaje kuko aba bashoferi b'Abashinwa bakabije kutugongera abantu. Arebye imodoka yaturutse hirya hariya barayihagarika nawe yaturebaga ko twamanukaga hariya kuko twari turi kumwe nyine tuvuye kuvoma turi batatu. Abo bamuhagaritse arahagarara abona tugiye gutambuka nawe arongera arahaguruka araza aradusanga avuye no hirya azanye itaka. Noneho azanye itaka nibwo no guhita abanza yareba ruguru ariko ntago yaharebye neza. Noneho mukuza n'ingu umunyegare nawe nibwo yahageze ari kugira ute yahagaze kugira ngo abone uburyo amuhereza inzira. Noneho iragare ibe rugeze ute rimushije imbaraga ikimara kumurusha imbaraga nibwo ibido ya mbere yahubutse kunuza ku gare aba abarayigonze noneho agira ngo niwagonze kandi atariwe. Noneho nibwo twamuhagaritse turamubwira ati ubuhagaze dore umuntu ntago wari wamugonga. Nibwo yagize ute yahise agira ute ahita kubitamo indi fitense ya mbere ahita munyuraho gutyo birarangira yamugongeye ubushe yarakiri muzima nta n'ikintu yari yabaye. Noneho nibwo yahise agira ute ahita munyuraho ubushake nibwo yahise akubise iyo fitese yambaye ahita munyuraho gutyo basi birarangira. Nawe nyine niko yabivuze kubwo n'umumotari wari uhari bari twamuhagaritse akimara kumubwira ati reka umuntu abanze yava mu upine kuko ntabwo wari wamugonga hanyuma yahise agira ute nibwo yahise amuciraho akimara kumuciraho nibwo yahise agira ute ahita akomereza ko ahita aparika aho ngaho imbere yarangije kumukandagira yarambutse nanukorewe agati niyo abantu atabazi rero ngo ntabwo akakumva atayinjira kuko dore wa mbere baramwishe ake mu gitondo agana amasaha n'uwa kabiri dore ni mu agana amasaha ahubwo mwe mutuvugire mutazumva yagonze umuntu byiza akabushe ukuguru ubona akiri muzima twese tuzamwikuriramo tujye tumuraba muno fata umwice burundu ni ku bushake wabikora wene inshuro ya kabiri wasanga nawe undi wafunguye tena waje kwica abandi hano ni ukutuvugira mudukore ubuvugizi dushyiraho abanyabitambaro ahangaha batuyobora no kuza muri kariyeri arahagarara rukumva amaze guhagarara aramushuka kwa kumushuka munyenzi agiye kugira ngo agere munyenzi amusangamo aterana amagambo abamugonze gutyo kandi uriya mushoferi pe yarakaye akirakara atamugonga neza cyane yabishakaga neza buriyo muduha agaciro n'akabanyonzi muduha agaciro pe cyane mukaduhe neza nako twishinganire ku buryo hano bari kuduhohotera tukamutoza hano epfo mu kivu umunsi twamufashe yari yaburutse ibirahuruka bimera kujya tumushaka nako tumute mu kivu aducika ajya kuri polisi yagiye n'imodoka ibirahuruka bimera kujya ko bari muri asirase hanyuma ibyo bintu bigatuma bagenda bangiza ubuzima bw'abantu uko biboneye ku bushake ndibaza kuba bari muri asirase no kugenda bagonga abantu mu mihanda uko biboneye bihuriye he. Aba baturage kandi banakomeje bagaruka ku kibazo cyahise gikurikiraho cy'isana kidasanzwe dore ko bahise barya karungu
ubundi iki gikamyo bakikubita amabuye barakimenagura bavuga ko ibikozwe n'uyu muntu ari ubugome. Ikigaragara nuko none yaje gukuramo aka karenge asa n'uhungira kuri police. Gusa aba baturage barasaba ko abantu bagombye kuzajya bubahiriza amategeko y'umuhanda, ikindi kandi bakirinda umutima mubi w'ubugome n'ibindi byose bishobora gutuma hari ikibazo gishobora gutuma umuntu asiga ubuzima. Ku mpanuka yabereye mu karere ka Rubavu ku Gisenyi ikahita ihitana umuntu bamwe bavuga ko yakozwe n'ubugome bw'uyu wari utwaye ikamyo. Nari Seresena wirusha amaboko, BTN TV. Miliyoni 8 ni amafaranga menshi, niyo mpamvu nanjye nasabaga inkunga abanyarwanda muri rusange, abifite, abagira icyo bakora, abafite umutima utabara, kugira ngo uyu mwana we yabasha kuvurwa akire arebe neza nk'abandi bantu. Irakoze Jessica, ni umwana w'umukobwa ufite imyaka 2 n'amezi 6, ni umwana w'igitambambuga. Kubona ashimishije buri mubyeyi wese wamubona akamutera ubwuzu. Yagize ikibazo cyo kuvukana amezi 6 ibyatumye ashyirwa muri kuveze mu bitaro bya Kigali CHIK, aza gukurwa muri kuveze ashyikirizwa umubyeyi we. Yaragize ikibazo cy'ubuhumyi ariko ngo nyina kubitiriza mu baganga batandukanye ngo arebe ko yabasha kuvurwa, yamaso akaba yabasha kureba. Birananirana, abaganga bamubwira ko aho yavurwa agakira ari mu Buhinde, ariko bimusaba kuba byamusaba amafaranga 1,800,000 z'amafaranga y'u Rwanda, ubushobozi buba ntabwo. Nicyo nyina hera hatabaza waba afite umutima wa kimuntu ngabe yamugirira neza kubw'umwana we abe yabasha kumuvuza. Twamusuye mu murenge wa Mwima mu kagari k'Amahoro hatuye, dusanga arimo kumuha igikoma nawe atuganiriza muri aya magambo. Ikibazo ni iki, uyu mwana urwaye amaso na yaravutse bamushyira muri kuvezi ziza kumwica amaso, ariko nkomeza kuvuza bambwira ko azareba. Yavukiye CHIK biza kwanga, nkomeza mvuza Kamonyi kuri ya muzungu hari bita Piti, niwe wambwiye ko uyu mwana mu Buhinde babasha kumuvura agakira. Mu Buhinde badusaba n'amakuru, ibipapuro byose namuvurijeho ko nabisikanisha nkabyohereza, bakampa igisubizo cya nyuma ko babasha kumuvura. Ibyo narabikoze, dogiteri mukuru atubwira ko babasha kumuvura agakira akareba neza, asaba itariki ukwezi najyaniraho umwana, ariko naje kubura ubushobozi. Ubushobozi bukenewe kugira ngo umwana abe yavurwa ni ubuhe? Bwo kumushyira muri kuveze, yari yavutse afite ikihe kibazo? Yari yavutse afite amezi 6, bamushyiramo agize amaze mandi mezi 2, baransezerera nyine ndataha, bambwira ko umwana ari muzima. 3 ashize mbona ntarebye, musubizayo bampa imiti ishyiramo, bambwira ko yazareba ariko biranga. Navuje n'aha hose ntano ntavuje, bavura amaso mu buryo bukomeye biranga. Kuriya muzungu rero cyangwa se mu Buhinde nibo batubwiye ko kuvura uyu mwana byahagarara 1,800,000. Ubushobozi ntago nabubona, ntago nabubona. 1,800,000 ni amafaranga menshi, niyo mpamvu nanjye nasabaga inkunga abanyarwanda muri rusange, abifite, abagira icyo bakora, abafite umutima utabara, kugira ngo uyu mwana we yabasha kuvurwa akire arebe neza nk'abandi bantu. Papa ufite? Papa we yadutaye agize amezi 3, aragenda ajya no gushaka undi mugore. Uwo mwana afite igihe kingana iki? Wagize imyaka 2 n'amezi 6. Uwagira ubu bufasha ashaka kugufasha yakubona ate? Aho yamfashiriza, mfite nimero ya telefone nayivuga. 07/7/82/38/13. Harya tubwiye ko witwa? Ngwino ndebe Jose. Uwagira umutima wa kimuntu yagira icyo akora ku bwa Jessica akaba yavurwa agakira,
Imana nayo ikazakwihera umugisha. BTN TV mu murenge wa Muhima mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valence Papi.